Yes, reka nongere ngusuze kandi nkwani kazo mukunzi wa Chidema kudukurikira umunsi ku munsi reka nkubwire ngo urugacyo cyo ngose kwamaze ukanda subscribe ngubutsa nawe utarawe yikora kuyikora kakangira ngo igihe cyose zadishyiraho inkuru cyangwa se ikiganiro n'ajye bashiko batubona mu bambiri ndetse kandi turusheho no kugeza tubona tatu gatanu ni mu makuru yose ndetse n'ibiganiro bitandukanye bitambuka nga kuri Bracatif none rero nubundi ungire nyemerere uneze nkanye mutse cyo munsi twamburire hamwe zipaza makuru macye nubundi na makuru akomishigenda ategisi ibitangaza makuru bigiye bitandukanye ni kuva murukego kuri uyu munsi wa tariki ya 29 z'ukwezi kwa kane umwaka wone 2024 tugarutse ku makuru akomeye cyane ni kuri no mugoroba n'ubundi akomeshwe ndagaruka ku makuru atunguranye cyane na makuru n'ubundi aturutse ku kibuga cy'indege cya Goma aho kwiza magingo bitangazwa ko rero umutwe wa 23 by'umwihariko ingabo zawo zamaze gukandagira hariya mu mugi wa Goma dufite mugenzi wacu ku murongo wa telefone Hategekimana Pio aba utwumva ndimo kumva nezatanu kukandi ari amakuru akomeshwenda atugira hadi na mpamvu ikomeshwenda ituma n'ubundi tuguhamagara igitaraganya avuga ko umutwe wa 23 waba wamaze gukandagira aho ngaho ku butaka bw'umugi wa Goma ayo makuru yaba ari ukuri yes sinagarije nago mwibeshe nago mwibeshe kabisa umutwe wa 23 waje kuba ukandagira hano mu mugi wa Goma nyuma yuko wakoresheje intwaro kuri butaka ndetse n'ibindi bikoresho bigiye bitandukanye dore ko uyu mutwe wa 23 waje gukoresha operasiyo idasanzwe aho baje kuba bagera hano mu mugi wa Goma nubwo ikigo cy'indege cya Goma ubu ngubu cyari kizwi ngo kutwe n'abasirikare benshi cyangwa bigaragara yuko kirinzwe cyane gusa bamwe mu basirikare b'umubiri ba 23 ubu ngubu baje kuba bagera mu mugi wa Goma ndetse na benshi benshi twagiye tubibonera ho gatanu kandi n'amaso yacu dara makuru akomeshwe ndavuga ko ariko icyo kibuga kugeza amagingo aya ngo kirinzwe ngo n'indege zinambara ndetse kandi bigatangazwa ko Tanzania nayo nyuma yuko ubitwa Sir Mafuza erutse kuba yakoreza indege nawe iyuzuye ibikoresho by'inambara inambara ndetse bigatangazwa ko rwose igiye kuba yasubira bubishi biravuga ko na Tanzania yongeye kohereza indege yuzuye ibikoresho by'inambara aho ngaho umwuka urimo kugenda uhabona no uwehe mwuka urimo kugenda ugaragara aho ngaho ku kibuga cy'indege cya Goma ariko ikigo cy'indege cya Goma cyangwa se ikibuga mpuzamahanga cy'umugi wa Goma cyangwa se cy'indege n'ubundi gikorerwaho ingendo zigiye zitandukanye n'ibindi bihugu bigiye bitandukanye mbere ko bizifashishe cyangwa se bikifashisha kugira ngo bikore ingendo zigiye zitandukanye ikigo cy'indege cy'umugi wa Goma rero byatangajwe yuko n'ubundi umurwa M23 ushobora kuba ugomba kugifata ku buryo budasanzwe cyangwa se muri operasiyo idasanzwe dore ko uyu mutwe wa M23 wari ugomba gukora ibidasanzwe kugira ngo ufate kiriya kibuga cya Goma cyangwa se ikibuga cy'indege cya Goma baje kuba bohereza abasirikare badasanzwe n'abakomando barenga 108 harimo abakomando baturutse mu ngabo za SADC ndetse za MONUSCO ingabo zaturutse muri Afurika y'Epfo ndetse n'ingabo za FARDC muri rusange ndetse n'ingabo zigiye zitandukanye nkuru mu gihugu cya Congo ngizi twita abajepd ko abari mu bamwe barinda umukuru w'igihugu cya Congo abangaba rero bose baje kuba babasukariya mu gihugu cya Congo ndetse hari ikibuga cy'indege nyine cya Goma ibi ngibi byaje kugenda bitangazwa ndetse binagaragara yuko ikibuga cy'indege bari bashaka kukirinda cyane ku buryo bukomeye cyane ku buryo 23 byagaragaraga yuko n'ubundi ishobora gukoresha ibikoresho kabuhariwe bizwi nka radari kugira ngo babashe kuba baburizamo ingendo z'indege zigiye zitandukanye dore ko ubu ngubu baje kuba batangaza yuko ingendo z'indege za gisivire zidagomba gukomeza ahubwo ingendo z'indege za gisirikare zo n'ubundi zikomeza kugenda zikomeza abasirikare rero barenga umunani nkuko nari maze kubwira n'ubundi niyo bari hari ku kigo cy'indege cy'umujyi wa Goma gusa ntabwo byatumye M23 yo itagera hari mu mujyi wa Goma gusa indege ya gisirikare indege ikomeye cyane ya gisirikare yaje kuba itwara ibikoresho bigiye bitandukanye ibikuye hari mu gihugu cya Tanzania ibizanye ndetse bitwaye nyine ibizanye hano ku kigo cy'indege cy'umujyi wa Goma cyangwa se cya Goma kugira ngo bakomeze kubyifashisha barinda umutekano w'iki kibuga cya Goma amakuru yakomeje kugenda aturuka aho ngaho mu mujyi wa Goma yo ni menshi cyane agiye atandukanye kuko hari amakuru nanone akomeje kugenda avuga ko hari n'ubundi abaturage bamaze kuba bakubita rero n'ubundi ngo umupolisi aho ngaho n'ubundi aho ngaho mu mujyi wa Goma ayo makuru nta kintu wabashije kuba wayamenyaho ahantu bakubitiye umupolisi naje kubamagera dore ko habaye imyigaragambyo ikomeye cyane nyuma yuko abaturage bo mu mujyi wa Goma bakomeje kugenda bigaragambya bavuga yuko ingabo z'igihugu cya Congo hari abapolisi ndetse n'abasirikare n'ubundi bakomeje kugenda bakora inshuro mu mujyi cyangwa se bakomeza kugenda babangiriza ibyabo uyu mupolisi rero yaje kuba akubitiza akabwana n'abaturage bo mu mujyi wa Goma bitewe n'amagambo atari meza yavuze ko abaturage bo mu mujyi wa Goma dore ko yagiye abatuka amagambo atari meza ndetse yagaragaza yuko ashaka kwambura umwe muri abo baturage gusa
ntabwo byaje kumuhira dore ko abandi baturage baje kuba bifatanya na bamukubita izaka bwana umupolisi yaje kubitwa cyane kugira ngo kumwe cyane dore ko yaje kuba akizwa n'izindi ngabo za gipolisi cyangwa se ingabo za polisi zari mu mujyi zikorera ari mu mujyi wa Goma ubu ngubu iyo bataza kumukiza n'ubundi bya bigaragara yuko abaturage bo mu mujyi wa Goma bashobora kuba bagiye kumwica ariko nyine yaje kuba atabarwa vuba vuba aza kuba ajyanwa no mu bitaro byari mu mujyi wa Goma. Yes, muraza kutwihangana ku kabazo gatoya kari kabaye ariko n'ubundi umugenzi wacu turi kumwe ku murongo wa telefone araza cyangwa se turi kugusaba ngo bashikwa n'ubundi badusobanura ku yandi makuru n'ubundi dukomeje kugenda twumva cyangwa se ku zindi titre zikomeje kugenda zigarukwa n'ibitangazamakuru bigiye bitandukanye nk'umunyamakuru wacu n'ubundi uraho ku butaka bw'igihugu cya Congo. Hari amakuru akomeje kugenda avuga ko uwitwa Sira Mafoza yongeye kuba n'ubundi yatuma intambara iba mbisi ku butaka bw'icyo gihugu cya Congo yuko n'ubundi kugeza amagingo ya uyu mutwe wa M23 n'ubundi ngo ugiye kuba wakomeza kugenda urwanywa mu buryo bukomeye cyane n'ingabo z'igihugu cya Afurika y'Epfo. Amakuru avuga ko rero Sira Mafoza hari ibindi bikoresho by'intambara yohereje kuri ubwo butaka bw'igihugu cya Congo nyuma y'indege iherutse kuba yasesekara aho ngaho ku butaka bw'igihugu cya Congo ku munsi wo kuwa gatanu w'icyumweru twasoje ari nabwo byatangajwe ko rwose yohereje n'abandi bakomando kabuhariwe. Ayo makuru yaba ari ukuri cyangwa se mwaburaho ngaho cyangwa se wagerageje kuba n'ubundi watera kajisho ngo kibuga cy'indege cya Goma hari indege ugeze ubona yabiriho kirango cyo muri icyo gihugu cya Afurika y'Epfo. Yes, ibyo byabaye kuri iki gicamunsi cyo kuri uyu wa mbere tariki 29 2024 ubwo mu masaha ya saa saba kabisa indege yaturutse muri Afurika y'Epfo nibwo byari bigaragara yuko ari iturutse dore ko itangazo ryaje risohoka hanze ubu ngubu yaje kuba izana ibikoresho bya gisirikare bigiye bitandukanye harimo imbunda, amasasu n'ibindi bikoresho bitandukanye byifashishwa ku rugamba dore ko iyi ndege rero yaje kuba iturutse kahara muri Afurika y'Epfo bivuga yuko Sira Mafoza yaje kuba agambana M23 ku buryo bukomeye cyane nyuma y'uko byagaragara yuko uyu perezida Sira Mafoza cyangwa se uyu perezida wa Afurika y'Epfo ashobora kuba agiye gufatanya n'umutwe wa M23 ndetse akiyunga no ku gihugu cy'u Rwanda na Uganda kugira ngo barebe ko bakemura ikibazo cy'umutekano muke uri hari mu burasirazuba bw'igihugu cya Congo bakoresheje uburyo bw'amahoro cyangwa se uburyo bwa diplomasi. Gusa siko bimeze dore ko uyu perezida Sira Mafoza we akomeje kugenda azana ibikoresho by'intambara bigiye kandi ndetse bigaragara yuko ari turufu ari kugenda akoresha kugira ngo arebe inyungu ku giti cye akeneye mu baturage b'igihugu cya Congo kugira ngo we akomeze ateze imbere cyangwa se ateze imbere igihugu cye ariko nagashyigikiye yuko umutekano wazara mu gihugu cya Congo cyangwa se mu burasirazuba bw'igihugu cya Congo bashaka yuko intambara ikomeza igatanu kandi kugira ngo akomeze abone inyungu ze ku giti runaka cyangwa se ku giti cye kugira ngo akomeze abone idashaka idakeneye hari mu gihugu cya Congo. Naho n'ubundi kuvuga ko iyo Sira Mafoza ashobora kuba yafatanya n'igihugu cy'u Rwanda ndetse na Uganda kugira bashakire ikibazo cy'umutekano muke urara mu dasi za bwa Kongo ho ntabwo byapfa gushoboka dore ko iyo nguyu we akeneye inzira y'intambara kugira ngo yemeze inzira ya diplomasi. Yes, amakuru akomeza kugenda nanone agarukwaho ku butaka bw'icyo gihugu cya Congo biravugwa ko uwitwa n'ubundi perezida Felix Antoine Tshisekedi we kugeza amagingo ya yamaze kusesekara hariya i Paris ni mu gihugu cy'Ubufaransa aho kugeza amagingo rero n'ubundi yagiye kuba yahura n'uwitwa Emmanuel Macron ni muri gahunda zikomeye cyane n'ubundi zijyanye n'iyi ntambara ikomeje kugenda ibera ku butaka bw'icyo gihugu cya Congo ariko ku butaka bw'igihugu cya Congo n'ubundi akomeje kugenda haba isibaniro ni ikihe kintu cyangwa se mu mwuka w'abaturage ukomeje kugenda ubabonamo wagerageje kugenda uganira na bamwe bagiye batandukanye bakwemereye ariko kandi ukabasha no kumva impumeko yabo. Abaturage bavuga ko bashyigikiye uruhe ruhande ku ruhande rw'umutwe wa M23 cyangwa se no ku ruhande rw'izingabo n'ubundi cyangwa se no ku ruhande rwa leta ya Congo n'ubundi ikomeje kugenda ikora imirwano kuri ubwo butaka bw'igihugu cyahuguza amakingo ya urakubita ubangura n'ubundi dusoza cyangwa se dusa naho n'ubundi dusoza ka amakuru kugira ngo komisi kenda udushakira n'andi makuru agiye atandukanye komisi kenda avugwaho ngaho. Yes, by'umwihariko mu gace nageze mu gitondo na gace ka Butemba aka gace n'ubundi naganira n'abaturage bagiye batandukanye tuganira imbabazi se mu ruhande rwa gati ingabo za Congo ndetse n'umutwa wa M23 mwamushyigikiye urundi ruhande kusa ibigaragara na mbere y'uko mbabaza byari bigaragara yuko abaturage bashyigikiye umutwa wa M23 kugira ngo eze kuba wafata utugice tugiye dutandukanye dore ko ngo uyu mutwa wa M23 abaturage bo ubwabo bivugara yuko uyu mutwa wa M23 ari umutwe n'ubundi ubashakira amahoro. Umwe mu baturage rero twaje kuba tuganira no bita Jean Baptiste Masese ingu twaje kuba tuganira kabisa tugiye yuko ubumwe baturage benshi bari mu mujyi wa Butembo kabisa bo bakomeje kugenda basenga basaba yuko M23 yafata kari agace kugira ngo
ibarinda umutekano ku buryo bukomeye cyane, dore ko basenga bavuga yuko n'ubundi M23 n'ubundi ngaho umutwe urinda abaturage neza, dore ko agace M23 ifashe ikomeje kugenda irinda abaturage kugira ngo unarebe ko ibintu M23 ikora ko ibazi ibizi. Niyo habaye n'umuganda w'ingaruka kweza umutwe M23 n'ubundi bifatanye n'abaturage mu buryo bukomeye cyane kugira ngo bakore umuganda mu duce tugiye dutandukanye, dore ko ukora ibishoboka byose kugira ngo uyu mutwe ufashe abaturage. Nayo mpamvu rero abaturage bakomeza kugenda basaba yuko M23 ariyo bashyigikiye ndetse yuko yanafata n'utundi duce tugiye dutandukanye kugira ngo abaturage bakomeze kugenda bagira amahoro muri Kivu y'Amajyaruguru. Reka dusera n'ubundi dusubikira ahangaha, ariko n'ubundi tunararikira abakunzi bacu kuba n'ubundi bakunze kugenda bakurikirana n'andi makuru agiye atandukanye, n'uko mbese kugenda udukurikirana gatanu kuri gatanu, kandi nawe tugushimira kubwitanga ukomeje kugenda wemera kuba n'ubundi wakishora muri iyo nambaro, ugakomeza kugenda ukurikirana akantu ku kandi kubibera ku butaka bw'igihugu cya Kongo, ndetse ukagenda ubitugezaho biciyanga kuri Black TV gatanu kuri gatanu. Reka tugushimire tukubwire ngo kandi ukomeze kugenda ugira amahirwe n'imigisha mu byo ukora byose, ndetse nawe ugire kwirinda gukomeye cyane kugira ngo utaza kuba n'ubundi wahitanwa n'ibyo bisasu bikomeje kugenda bigwa ngaho n'ubundi ari imvura amasasu ikomeje kugenda yumvikana ku butaka bw'igihugu cya Kongo, ndetse n'ibituruka n'ubundi bikomeje kugenda byumvikana ngaho n'ubundi ari inguba. Reka dukomeze kugenda n'ubundi dusaba n'ubundi n'abadukurikira bakomeje kugenda n'ubundi bagusengera kugira ngo ukomeze kugenda utubwira amakuru yose akomeje kugenda aturuka kuri ubwo butaka bw'igihugu cya Kongo. Bwana Hategekimana Pio, rero wumve ko tugushimiye cyane. Reka tukubwire ngo rero n'ubundi komeza udukurikirana gatanu kuri gatanu, tugenda n'ubundi twongera kuguhamagara ku murongo wa telefone utubwire uko byifashe mu bice ugiye kuba n'ubundi wanyarukiramo cyangwa se wakongera gutemberamo ugenda uganira n'ababituriye. Niko bimeze niyo gahunda, kuko n'ubundi nibyo tuba tubashakiriza kuko Black TV n'ubundi tuzabahereza amakuru yose ashoboka kandi amakuru yose ya nyayo. Yes, murakoze namwe.